Ya nyirango yara juriye umukinyi numva yara juriye biri no muri komisiyo y'ubujurire kwe ni giye komisiyo y'ubujurire zafatira umwanzuro tuzawubamenyesha nko tuzange tuwubamenyesha ariko hamwe nibyo ngirango ahubwo wenda nari no guhita mfatiraho kuri icyo kibazo mwabonye ko ari n'izindi case nkizo ngizo zagiye zibaho mu minsi ishize yaba mwarabibonye mu kicyo cy'abakiri batoya ngirango irubavu n'ahandi ibyo byose ni case ziri muri komisiyo y'imyitwarire mu gihe kiri imbere muzabona imyanzuro cyangwa se ibyemezo bafashe tubibatangariza of course ndabaha urugero ubu ngubu aka kanya ikintu kirebana na match manipulation na match fixing ku rwego mpuzamahanga FIFA igikorana na Interpol kuko byo noneho ni ibintu biba byambukiranya imipaka igikorana na Interpol natwe dukeneye mu buryo nababwiraga za ngamba wenda ntangire nzivugemo harimo no gukorana n'inzego zishinzwe ubugenzacyaha n'ubushinjacyaha mu gihugu kuri imwe n'imwe banafite ubumenyi n'ibikoresho bihagije byadufasha kugira gute guca kino kintu Jire Karangwa umunsi wa mbere amahugurwa abanyamuryango ba Federation Plan mu Rwanda ndetse na Premier League ku ruhande rwa nyuma amahugurwa abona ari buze gufasha iki cyangwa gusiga iki ku banyamuryango b'umupira w'amaguru Ya murakoze mbere na mbere igihe cyose yo byiswe nyina amahugurwa nuko tuba twabonye ko ibyo twifuza kugeraho intego twihaye nka federation cyangwa se intego rimwe n'imwe tunahabwa na CAF ntabwo wazigeraho abazashyira mu bikorwa amabwiriza cyangwa ingamba zagiyeho badafite ubumenyi bw'ibanze kuri ayo mabwiriza na cyane cyane ko ubu noneho hajemo n'ikoreshwa ry'ikoranabuhanga mu gihe ikipe ziri gusaba uruhushya rubemerera kwitabira amarushanwa ategurwa na Ferwafa cyangwa ikipe zatsindiye kujya mu marushanwa ategurwa na CAF uyu mwaka rero ngira ngo umwihariko nuko kuva 2019 murabizi ko dufite amabwiriza agenga itangwa ry'impushya ibisabwa buri kipe kugira ngo yemererwe kwitabira amarushanwa yacu mu gihugu nibyo dusaba ikipe zatsindiye kujya mu marushanwa ya CAF Champions League na CAF Confederation Cup bari basanzwe babikora baca muri iyo procedure tumaze imyaka navuga igera muri 4 tubishyira mu bikorwa ariko ubu noneho aya mahugurwa iki cyatumye ategurwa cyane cyane nuko kuva mu mwaka wa 2022 ntangiriro za 2023 CAF yashyizeho amabwiriza mashya kubera ko CAF nayo iyi gahunda ya club licensing yayitangiye mu mwaka wa 2012 ntiyahita ishyirwa mu bikorwa n'umuvuduko wasabwaga ubu nibwo bavuga ngo baravuguriye none babijyanisha n'intego z'igihe kirekire za CAF bashyiraho amabwiriza mashya ajyanye n'ibintu birebana n'itangwa ry'impushya ku makipe yifuza kwitabira amarushanwa ategurwa na CAF umwihariko bashyizemo rero n'umwaka mu mabwiriza bashyize hanze muri uwo mwaka mbabwiye nuko noneho barenze gushyiraho amabwiriza agenga amakipe ibyo amakipe agomba kuza kugira ngo yitabire amarushanwa ya CAF bashyiraho n'ibintu by'ibanze minimum requirements buri gihugu kigomba gushyira mu mabwiriza yacyo ku rwego rw'igihugu ni itegeko ry'igihugu nabibonye wenda twagendaga tubidisikitaho tubijyaho impaka mu rwego rwa siporo ikipe zigomba kugira amakipe abiri nibura y'abakiri bato ushobora kugira ikipe directoma cyangwa se ukagira ubufatanye n'amashuri biriya byose noneho CAF yarenze kuba ibisaba za kipe ebyiri zajyaga zijya gukina Champions League na Confederation ishyiraho ibintu by'ibanze isaba za federasiyo ko ibi ngibi uko byasa kose mushobora kongeramo ibyo mwifuza bitewe n'igihugu cyane ko giteye na realite ariko ibi ngibi ntabwo mugomba kugira gute kubijya munsi ibyo rero nibyo ahanini twibanzeho hamwe n'impuguke za CAF ziri ahangaha tufitanye nawe iminsi ibiri kugira ngo bigishe amakipe tubwire amakipe ko dusanga dufite amabwiriza yacu ya Ferwafa kuva 2019 hari amabwiriza ya CAF yaje 2022 hari n'ibyo badusabye tutagomba kugira gute kujya munsi ibyo rero ngira ngo nibyo twatinzeho cyane ariko none icya kabiri mu byukuri hajemo noneho n'ikoreshwa ry'ikoranabuhanga muri procedure uburyo ikipe yasabaga licence uburyo yayihabwaga uburyo yamenyeshwaga icyemezo uburyo yamenyeshwaga ko ari ibyo batujuje byose byabaga ku mpapuro babizanaga ku mpapuro bigatwara umwanya bigatwara na efficiency ntabwo burya biba binoze ubu rero noneho hajeho CAF yashyizeho club licensing online platform no kuvuga ngo ni database ni software cyangwa se uburyo bw'ikoranabuhanga bashyizeho kugira ngo noneho bujye bukorerwamo ya nzira yose abantu bakoreshaga basaba licence bayemererwa cyangwa bakayihakanirwa abajurira bakajurira muri byose
bibera muri iyi system. So nimo murabona ari kibiri buze gukemura mu buryo bw'imbogamizi biri haza gufasha iki hanyuma no nk'abanyamuryango murabona biri buze kuborohera cyane ko hari nk'ibyo bari gusabwa bigendanye n'abakozi bahoraho amaofishi ibibuga bigendanye n'ubushobozi bw'abanyamuryango banyu munsi bwa buri munsi biri buze koroha hanyuma biraza gufasha iki buze mwiteze iki umwe haferwa aya mahugurwa y'imisi Mbere na mbere twiteze ko tugomba aribuze kudufasha gutera intambwe mu nzira yo ku professionaliza sinzi ko nabivuga mu kinyarwanda yo kugira gukora kinyamwuga kuko ibyo dusaba kenshi na kenshi niba mwara nabibonye cyangwa se ibyo kafu saba niba mwabibonye nta nubwo bifitiye inyungu federation cyangwa se kafu cyangwa undi wese bifitiye inyungu ikipe iyo ubwira ikipe ngo muri kriteri n'eshanu murazizi ya sporo ya infrastructure y'amategeko finance n'ibindi iyo ubwira ikipe bifata urugero ngo mbere yuko se zitangira kugira ngo uruhushya ugomba kunyereka ko abakinnyi bawe wabakoreye isuzuma ry'ubuzima cyangwa ko bafite ubwishingizi bw'ubuzima ibyo bintu na mbere yo kubisaba ikipe nayo ubwayo yagakwiye kugira gute kubikora ku nyungu zabo iyo ubwira ikipe uti mu rwego rwa infrastructure ugomba kugira aho witoreza sinza ikipe y'umupira w'amaguru yabaho itegereje ko federasiyo izayishakira aho yitoreza yubwiye ikipe uti turashaka ko ugira ofisi aho ubarizwa ibyo bintu ndumva nta muntu wagira ikipe y'umupira w'amaguru yifuza kuba ukinyamwuga udafite aho ubarizwa kandi kuvuga aho ubarizwa bivuze abakozi tuvuga ntago ari abahoraho gusa ushobora kugira abakozi bahoraho n'abadahoraho ariko harimo abasabwa bibanze mu mabwiriza nka SG cyangwa chairman cyangwa sorry CEO bitewe n'uko abantu babyita hari ushinzwe imari abo bo bagomba kuba bahari so ibyo rero mu byukuri ni ibintu twe twumva ko turimo turabisaba nk'amabwiriza kuko turi urwego n'ubundi rishyiraho amabwiriza ariko mu byukuri nibyo dusaba ni ibintu ikipe yagakwiye kubigira gute ikora nayo ubwayo so ibi rero ngira ngo biraza kudufasha kongera guhuriza hamwe imyumvire guhuriza hamwe ingamba n'amakipe kugira ngo turusheho kwiyubaka kinyamwuga ntabwo shampiyona cyangwa ligue turi gushaka kubaka ngo ibe yibayeho mu buryo bwa kinyamwuga ntabwo ishobora kubaho gutyo amakipe atagize gute atari kinyamwuga ntushobora kugira shampiyona nziza irushanwa ryiza ritarimo amakipe meza kuba amakipe aba meza rero bihera ahangaha bihera mu kwiyorganiza mu buryo buri professionnel bihera mu buryo bubatse mu buryo bwa sport mu buryo bwa mikoro mu buryo bw'amategeko mu buryo bw'ibikorwa remezo n'ibindi ni ibi rero turimo turasaba byibanze ariko tukagenda tujyana tunakurana n'amakipe twebwe tunafite amahirwe ko wenda hari nk'ibindi bihugu byari bitaranatangira gushyiraho ibintu bya club licensing ariko twe dufite amahirwe ko bino bintu tumaze imyaka ine tubishyira mu bikorwa hari aho ushobora wenda kujya impaka hari aho dushobora kuba tutarabikoze bihagije mu buryo bwo kubishyira mu bikorwa ariko hari ibyo twari dufite nk'ubu ngubu genda baha urugero rwihariye tubitangira 2019-2020 ikipe z'icyiciro cya mbere harimo izitari zifite na biro zitari zifite n'aho zibarizwa ariko ubu uyu munsi icyo ntabwo kikiri ikibazo kuri twebwe kumenya ngo ikipe ngo ikorera hehe kuko abenshi bamaze kubyumva bumvise n'akamaro kabyo ahubwo ubu noneho icyo dushaka no gukorana mu gihe kiri imbere ni hejuru y'aya mabwiriza yacu y'amabwiriza kafu yadushyiriyeho twebwe n'ayahe dushobora kongeraho yatuma turushaho kugera ku ntego zacu urugero batwemerera ko dushobora kugira ibyo twasaba wenda mu rwego rwa marketing hari ibyo dushobora gusaba ikipe mu rwego rw'ukomersial mu rwego dushobora kugenda dushyiramo ibindi bitewe n'icyo twifuza nk'igihugu naho twifuza kugera arahari rwose ikipe yagaragara muri ibyo bya match manipulation match fixing n'ibindi dufite amategeko yabihamye ahubwo ntekereza ko ikibazo cyari kuvuga ngo ni iki kiri gukorwa kugira ngo tuyashyire mu bikorwa kuko ibyo turimo turavuga ni ibyaha hejuru yo kuba ari amakosa mu mupira w'amaguru ni n'ibyaha mu rwego rw'amategeko yandi asanzwe agenga amakosa n'ibihano ibyaha n'ibihano so ni ibintu binasaba mu by'ukuri kubigenza ibimenyetso bidasanzwe bikanasaba procedure ntibivuze ko hari ibyo tutabona rimwe na rimwe ntabwo rero ikibazo kakanya na mu gusubiza ikibazo ntabwo ikibazo ari uko amategeko adahari abihano arahari ahubwo ni ugushyiraho ingamba zatuma tubasha gutahura ibihari bikorwa tukagira ibimenyetso byabyo bihagije hanyuma tugafata tugashyira mu bikorwa bya bindi amategeko avuga cyangwa se bya bihano wari urimo uravuga ngira ngo nihabaho guhana umwe cyangwa babiri bizatanga isomo no ku bandi ibyo rero nibyo turimo turifuza mu by'ukuri isi zigiye kuza 2024-2025 uburyo twashyira mu bikorwa ibyo biri mu mategeko dushyiraho ingamba
zituma tubasha kugwana n'icyo kibazo kirebana na match fixing na match manipulation ndetse n'izindi pratique zindi zose ari muravuga zitari nziza ku isura y'umupira w'amaguru ntabwo bifite aho bihuriye wenda n'ibi bya club license ni turimo ariko nabyo biri mu nkingi zikomeye cyane zubaka iterambere ry'umupira nagiye kuvuga nti se muramutse yo amategeko agiyeho no gutangira kubibayiriza bigahita bitangira mu mwaka utaha imikino ibimenyetso cyangwa se ibyaha byakozwe mbere y'uko iryo shyirwa mu bikorwa ry'amategeko rijyaho retrospectivity muzahana abakoze ibyaha mbere y'uko ibyo bintu byo kubera nabyo kubijyaho cyangwa muzaheraho nyine amategeko agiriyeho oya amategeko ariho navuga ko amategeko ariho natwigaho ko amaze ishyirwa mu bikorwa ryabyo njye navugaga yabisabwa buryo itegeko rira ni byiza ariko itegeko ritakurikiwe n'ingamba zishyirwa mu bikorwa ritarisinzira rirasinzira ibyo turimo turavuga hano ni ingamba kuko amategeko arahari dufite code disciplinaire ivuga umuntu wagaragaweho ibijyanye na match manipulation, match fixing, anti-doping, byose turabifite rwose nta n'ubwo nabaho nka federasiyo itabifite ahubwo umenya ngo ni gute tubigenza ni gute tubikurikirana ni gute ibyagaragaye tubikurikirana tukabibonera ibimenyetso tukabihana ngira ngo niyo nshingano aka kanya niyo mukoro dufite aka kanya nka federasiyo kandi turimo turabikoraho tuzabigeraho mu mwaka utaha hagiye hagaragara reka byite nk'ibimenyetso kuko hagiye hagaragara bamwe reka mvuge nk'umukinnyi wigeze kugaragaza icyo kintu kandi mwita nk'umutangabuhamya yemeza ko hari ibyabayeho hari ababegereye ndetse babasaba gutanga umukino ndetse bimugiraho n'ingaruka zo kuva muri kariyeri icyo gihe amategeko ntabwo yari ahari ku ruhande rwanyu kuko wenda bitabaye impamvu yo gutangira gutekereza icyo kintu ngo mukinjiremo wenda kinakurikiranwe wenda impamvu yo gutangira kukirandura birahari kuba ndi kubivuga aka kanya nta n'ubwo binavuze ko hari ibyo federasiyo itagerageje gukurikirana ariko hari n'ibyo ijya gukurikirana usanga wenda uko mwabyumvishe mu itangazamakuru uko byavuzwe intera byahawe bitandukanye n'ibimenyetso bihari rimwe na rimwe nabo bagiye babigaragaza bivuze ngira ngo n'amakipe yabo yagiye abahagarika bikagucanga wese umuntu yabikoze ku giti cye yabikoze nka ekipe hari complice ugasanga harimo due process igomba gukurikizwa of course ndabaha urugero ubu ngubu aka kanya ikintu kirebana na match manipulation na match fixing ku rwego mpuzamahanga FIFA gikorana na Interpol kuko byo noneho ni ibintu biba byambukiranya imipaka igikorana na Interpol natwe dukeneye mu buryo nababwiraga za ngamba wenda ntangire nzivugemo harimo no gukorana n'inzego zishinzwe ubugenzacyaha n'ubushinjacyaha mu gihugu ko rimwe rimwe banafite ubumenyi n'ibikoresho bihagije byadufasha kugira gute guca kino kintu sibyo guca uno muco ibyo birimo byo turi guteganya already gukora gutangira sezita harimo dufata urugero ubu match manipulation na match fixing ya complexity nayo ndimo ndababwira yabyo abantu babikorera muri betting noneho hari ikigo mpuzamahanga kiriho ku rwego rw'isi gikorana nacyo na FIFA kireba betting companies zose zihari bakareba icyo bita unusual illegal betting fata urugero wenda rw'umukino runaka ugasanga ku mukino runaka hari nk'abantu umubare munini w'abantu wenda baguze ikarita y'umutuku ku munota wa kangahe nk'igice cya kabiri cyangwa igice cya mbere ni ibintu bidasanzwe mu mikino y'iryo rushanwa n'iyo mikino y'ayo makipe yombi ntabwo bisanzwe ko ushobora kubona abantu nk'ibihumbi bibiri cyangwa igihumbi baje bakagura ikarita y'umutuku ntabwo biba bivuze ngo ikosa uriri ryaba ariko ni subson aba hazamutse icyo bita suspicion ibyo bintu kugira ngo bikurikirane ukeneye gukorana n'ibyo bigo so nizo zangamara ndimo ndababwira rero zikorwa no kugenza ibi byaha cyane cyane za match manipulation na match fixing ababikora babikorana ubuhanga so bisaba ngo nawe rero ubikurikirana ugenda ubikorana iki ubuhanga budasanzwe ni nabwo wenda tuba tukubonye akabazo mfite k'amatsiko mu minsi ishize nibwo FA yasohoye itangazo ariko yahagaritse amezi atandatu umukinnyi w'ikipe ya Police Dizeye Samuel kubera amakosa yakoze arimo gukubita arbitre nyuma haje kugaragara ko bajuriye ubu bigeze hehe cyangwa icyemezo cyabaye ntakuka ntabwo yangira ngo yarajuriye umukinnyi numva yarajuriye biri no muri komisiyo y'ubujurire kuko ni igihe komisiyo y'ubujurire izafatira umwanzuro tuzawubamenyesha nk'uko dusanzwe tuwubamenyesha ariko hamwe n'ibyo ngira ngo ahubwo wenda nari no guhita mfatiraho kuri icyo kibazo mwabonye ko hari n'izindi kesi nk'izo ngizo zagiye zibaho
mu minsi ishize yaba mwarabibonye mu kicyo cy'abakiri batoya nyirango irubavu n'ahandi ibyo byose ni kese ziri muri komisiyo y'imyitwarire mu gihe kiri imbere muzabona imyanzuro cyangwa se ibyemezo bafashe tubibatangarize kuko buriya objectif yo guhana si uguhana byo guhana buriya yuhana ubushaka kohereza ubutumwa muri abantu bose bari muri iyo sosiyete ikingi iki ntabwo cyemewe so nicyo niyo mpamvu rero mu by'ukuri guhanda ntabwo ari byo bidugaje ishinga cyane bidushishikaje binabaye ngombwa ntabwo twajya tunagera muri iyo posiyo